Ladies and gentlemen, turabashimiye kandi tubaye n'ikaze nk'uko mubizi imwe mu channel ibagezaho amakuru y'ibyamamare ha mu Rwanda ndetse no mu mahanga. News Vision na The Top, urumva ko ari channel ibagezaho amakuru ku gihe kuri top kabisa. Tuje kubagezaho kimwe mu gitaramo kiri buze kuba rino joro, tuje kubabwira amasaha kiri buze kubera ni nabaza kugaragara muri ikino gitaramo kabisa. Tugiye kubasobanura neza, tubabwire uburyo muza mu kiti Rwanda bize amatike mwara yaguze kabisa, n'abatarayagura bakomeze bayagura. Ni gitaramo bise The Last Night, ni gitaramo cyateguwe na Kevin Kade afatikanyije n'abandi bahanzi bagiye batandukanye kabisa, bazagaragara muri icyo gitaramo mufasha kwizihiza imyaka 5 amaze mu muziki. Ni igitaramo kizaba kigaragaramo abahanzi bamwe namwe twabashije kubona ku minsi itandukanye kabisa, bava mu bihugu byanze bagera hano. N'umuhanzi bita Ibiza we yagaragaye mu ndirimbo yitwa Baby bafatikanyije na Kevin Kade nyiri iki gitaramo kabisa. N'umuhanzi wagize ku kibuga cy'indege ku munsi washize zari itariki 29 kabisa, niho yageze hano mu Rwanda kabisa ku masaha ya 2:10 kabisa, niho bagiye kumutega ku kibuga cy'indege. Twagiye tubona bamuzaniye indabo kabisa. Ari umuhanzi umeze neza kabisa, no muri zino uyu no umuhanzi umeze neza, umustari kabisa ukomeye kabisa. Nawe yageze mu Rwanda ubwo kuri amatariki nababwiye ndi byatinze ku itariki 30, ubwo hari naho 2:30 kabisa, niho z'ijoro twabonye umuhanzi bise Shafi yagaragaye mu ndirimbo zigiye zitandukanye kabisa, ariko we by'umwihariko nene umunyarwanda kabisa, nawe yiteguye hitabiriye kino gitaramo kabisa. Ni umuhanzi umeze neza Shafi yagaragaye mu ndirimbo yitwa Bana, akaba afite n'indirimbo yitwa Serera kabisa imeze neza kabisa. Iyo ndirimbo mugende muzirebe kabisa. Uyu ni umwe nawe mu bahanzi bashyashya twagiye tubona kabisa bazabitabira kino gitaramo bongeweho neza kabisa. Ariko tugiye kubabwira rero urutonde rw'abahanzi bazagaragara muri kino gitaramo kabisa cyitwa The Last Night. Mwe muretse gatoya turaje tubabwire kino gitaramo nyine abazakigaragaramo. Twaje kubibabwira ni abahanzi bazakigaragaramo. Ubwo n'urutonde rw'abahanzi bagiye barenze abahanzi 10 kabisa. Urumva n'abahanzi benshi bazagaragara muri kino gitaramo. Umuhanzi wa mbere ni nyiracyo yitwa Kevin Kade, umuhanzi wa kabiri ni Ibiza, umuhanzi wa gatatu ni Shafi, umuhanzi wa kane King Kivumba, umuhanzi wa gatanu ni Joro, umuhanzi wa gatandatu n'umuhanzi bita Riderman, umuhanzi wa karindwi n'umuhanzi bita The Ben. Azafatanya na Kevin Kade indirimbo bagiye bakorana zigiye zitandukanye kabisa, aho bazazifatikanya. Umuhanzi wa munani n'umuhanzi bita Trisizi, ubwo bazafatikanya indirimbo yitwa Promiana kabisa. Urabizi ni indirimbo imeze neza kabisa. Umuhanzi wa 9 ni Armament, yari umu DJ cyangwa umu producer mini ukomeye cyane hano mu Rwanda kabisa, naho azaba ari muri kino gitaramo. Umuhanzi wa gatandatu ni Bushido, urumva ko nako umuhanzi wa 10 n'umuhanzi bita Bushido, urumva ko kino gitaramo kizaba kitabiriwe birenze kabisa. Harimo n'abandi bahanzi bagiye batandukanye tutaramenya rino joro, naho bashobora kuba hakiyongerwamo abandi, ariko byose turaza kubireba muri kino gitaramo. Ni mugura amatike rero kugira dukomeze tujyane 5 kuri 5. Iki ni kimwe mu gitaramo cyagitegerejwe cyane kabisa, cyagitegerejwe kabisa kandi cyanatunguranye, aho twari twiteze ko igitaramo kigomba kubona umwaka kizaturyohereza ibirori. Igitaramo cy'itariki ya mbere y'ukwa mbere cyiswe Grow, ni igitaramo cyateguwe na The Ben kabisa, nacyo ni igitaramo kimeze neza twiteguye ku itariki ya mbere y'ukwa mbere. Urumva n'umunsi w'ejo kabisa. Kino gitaramo rero cyari cyiteguye uburyo cyari cyiteguye nshaka kuvuga n'ubu kitari cyiteguye nashakaga kuvuga n'uburyo kuko cyaze gitunguranye kabisa, aho cyavuzwe ku itariki 28 niho cyasizwe hanze ko kizaba kiri hari kubura iminsi itageze muri ine ngo kibe kabisa. Urumva n'igitaramo cyakozwe cyihuta, ariko yavuze ko Kevin Kade yavuze ko kino gitaramo yari yarakiteguye kabisa, avuga ko imyaka 5 agomba kuhiziza kabisa amaze mu muziki. Ubwo yabonye rero ko agomba kukiziza kabisa, ariko afite n'indirimbo ziri hit kabisa. Mu gihe scrolling kuri social media muzirebe, ndabizi benshi bagiye bazibona, aho yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye. Indirimbo yamenyekanye nka Nyanja, indirimbo yamenyekanye nka Nyiragongo, indirimbo zagiye zimenyekana nyinshi, iyo bise na Mutatamura, iyo bise Tatina imini, n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye kabisa. Afite indirimbo nyinshi kabisa zimeze neza, n'ingi yita Bebe, muzaze tuyicelebrate kabisa. Zaba ari kumwe no star wacu dukunda witwa Ibiza, no umustar ukomeye cyane hara mu gihugu cya Tanzania kabisa. Nawe yomotse imbibi kabisa, aza kudufasha muri kino gitaramo. Muzaze rero twishime muri kino gitaramo kabisa, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, dusoze umwaka tumeze neza kabisa. Turabakunda cyane kabisa. Ni yacu no ibagezaho amakuru byamamare on The Top. Ntabwo twaso tutababwiye zimwe mu ndirimbo zikunzwe hano mu karere ka Rusizi, nazo rero tugomba kuba twumva kabisa, ukazumva neza kabisa. Indirimbo ya mbere n'indi mu bita Best by Okaje, kandi indirimbo ya kabiri n'indirimbo yose Panga by Drake, featuring Dapa. Indirimbo ya gatatu n'indirimbo bise Kasongo by Drake. Indirimbo ya gatanu n'ubuzima by Okaje, nyumva by Team Boys kabisa, featuring Daruzi. Indirimbo kugira ngo osoze umwaka umeze neza kabisa. Iki gitaramo rero nacyo kizacyateye nkungwa na MTN kabisa. Ni igitaramo nimwe nayo muri
kampani itera ibitaramo nyarwanda inkunga. Amatike yishyurirwa kuri www.ticket.rwa, ubwo ni aho amatike ashobora kuba yakishyurirwa kabisa. Nimuze rero twitabire kino gitaramo cyitwa The Last Night kugira ngo tubashe kuba twasoza mwaka neza. Ni December 31 z'ukwezi kwa 12. Ciao ciao.